Jye nitwa Ismael Mwanafunzi. Jenoside yakorewe Abatutsi yakozwe n'Abanyarwanda, ikorerwa Abanyarwanda, yateguwe n'abitwa Abanyarwanda, ihagarikwa n'Abanyarwanda, ndetse no mu kubaka igihugu, komora ibikomere bikorwa n'Abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo itandukanye n'izindi zose, itandukanye na Jenoside yakorewe Abanyaruminiya bikozwe n'ubwami bwa Turikiya, itandukanye na Jenoside yakorewe Abayahudi bikozwe n'Abanazi. Imyaka yabanje u Rwanda rwari igihugu gituwe n'abaturage bumvikana, bakundana, basangira, bahana inka n'abageni. U Rwanda rwa Gihanga rwari ruto cyane, rwitwaga Ubwanacyambwe, ariyo igice cya Gasabo y'ubu ngubu. U Rwanda rwagiye rwaguka ku bw'abami bagiye batandukanye, ku mazina atandukanye, yaba ba Kigeli, ba Yuhi, ba Ruganzu n'abandi. U Rwanda rwari igihugu gitemba amata n'ubuki, rwari rufite inka, rufite abaja n'abagaragu, byari byiza cyane. Nyuma haje kuza abazungu bazanye Imana, baza bigisha ijambo ry'Imana, abandi nabo bazana ibindi bihenda abana bitandukanye, barabashuka, baza kubacamo andi moko yandi yabo Ismael Mwanafunzi. yo kugira ngo babatandukanye. Bamwe babita Abatutsi, abandi Abahutu, abandi Abatwa. Ariko ayo moko akaba n'ubundi nayo yarahozeho, ariko afite ubusobanuro. Amoko n'ubundi akaba yarasobanuraga harimo bamwe ari abahinzi, abandi ari aborozi, abandi ari ababumbyi. Nyuma byaje guhinduka, batangira kwangana kubera abo bari barabaziye. Ubundi ni gute twisanze aha hantu? Reka tubivugeho. Nk'uko twabivuze haruguru, u Rwanda rwari igihugu gitoya, rugenda rwaguka bitewe n'intambara rwagiye rurwana, rufata Uburiza, rufata Ndorwa, rufata n'ahandi, ruragenda ruba u Rwanda koko runini, kuko rwanakomokaga ku nshinga kwanda aribyo bivuga kwaguka. Nyuma haza abita abazungu bazana baza bigisha iyobokamana, baza bigisha n'ibindi bigiye bitandukanye bya tekinoloji, bazana imbunda, bazana n'ibindi bikoresho bitandukanye, bazana amashuri n'ibindi bigiye bitandukanye. Ariko ikibabaje ni uko ibyo bazanye nubwo byari byiza ku rundi ruhande hari icyari kibyihishe inyuma. Ntabwo ari u Rwanda gusa baje binjirira, byaje bakoroniza, bazanye ubukoroni bakoroniza Afurika, bariga bagabanya ibihugu byose, amajyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba n'iburasirazuba na rwagati muri Afurika, bariga bagabanya. Ubwo u Rwanda rwari mu maboko y'Abadage, Abadage bararufata. Bararukoloniza, ariko nyuma Ubudage bumaze gutsindwa intambara, bwaje kwamburwa icyo gihugu n'ibindi byari bikoronije hamwe narwo. Ubwo igihugu cyahise gifatwa n'Ububirigi. Ububirigi bukaba bwaragize uruhare runini mu kubiba urwango hagati mu Banyarwanda. Nibo bagiye bazana amacakubiri, nibo bagiye bigisha, bumvisha abayobozi uburyo ubwoko bugiye butandukanye, uburyo bagomba kugenda bitandukanya, batagomba kubana nabo. Kuko byarakomeje kugeza n'aho bigeze kuri Jenoside yakorewe Abatutsi cya 994. Kuko nk'uko byari byarateguwe igihe kinini, kuko jenoside ntabwo ari ikintu gitegurwa umunsi umwe, ntabwo ari ikintu kiba ari accident, ni ibintu bitegurwa. N'intambara irategurwa, ariko jenoside yo itegurwa igihe kirekire. Aho itandukaniye n'intambara, yo ntabwo itegurwa igihe kirekire nk'uko bategura jenoside. Kandi nanone aho bitandukaniye, intambara ntago yica abatari abasirikare, ntabwo yica mbega abasivile, keretse iyo bibaye ngombwa nk'impanuka nyine, biba ari impanuka mu ntambara ko bica umusivile cyangwa se abana n'abagore, ariko jenoside yo iba igamije gukuraho ubwoko runaka, idini runaka, abavuga ururimi rumwe cyangwa se indi groupe runaka. Ubwo ariyo mpamvu abazungu bifashishije gucamo amoko kugira ngo baze batandukanye Abanyarwanda, bagenda babahimba amazina, babitirira bimwe mu bice by'umubiri, babapima ngo barebe uyu ngo afite amazuru manini, ngo uyu ngo afite amazuru ameze atya, ngo uyu ni muremure, uyu ni mugufi, ni ibyo bagiye bagenderaho bimwe na bimwe. Byarakomeje kugeza ubwo haje kuvaho icyo bita ubwami, hazaho repubulika. Ntabwo bahagarariye aho, barakomeje. Kubw'umwami, umwami amaze kuvaho, ngira ngo murabizi, haje repubulika yaje iyobowe n'uwo bita Kayibanda. Kayibanda ngira ngo niwe twamenye cyane, nubwo hari abandi baba barabanje mu nzibacyuho. Ngira ngo Kayibanda ntabwo yayoboye igihe kirekire, kuko nk'uko tubyumva, nk'uko tubizi, ngo Habyarimana yaba yaranagize uruhare mu gukuraho Kayibanda. Ku ngoma ya kabiri, repubulika ya kabiri ariyo ya Habyarimana, urwango rwari rwaramaze kubafata, bari bamaze kumva ububi bw'Abatutsi, ariko ari inyigisho bacengejwemo na ba bandi kugira ngo babone aho bahera. Ubwo kuri repubulika ya kabiri byari byarafashwe nk'urwango rukomeye cyane, ari nabyo byabyaye nyuma jenoside. Ubwo nk'uko twabivuze haruguru, icya 994 mu kwa kane, itariki 7. Nibwo batangiye kwica Abatutsi bikomeye cyane, nubwo na mbere hose byari byaratangiye ariko bitarashinga imizi. Ngira ngo nyuma y'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana itariki 6 z'ukwa 4, nyuma y'7 batangiye kwica Abatutsi impande zose. Ubwo barakomeje paka iminsi 100. Iminsi 100 abasaga miliyoni barapfuye. Nk'uko mubizi, nitwa Ismael Mwanafunzi. Ubundi jenoside ni iki? Jenoside ni ubwicanyi bukorerwa abantu runaka, ubwoko runaka, agace runaka, idini, abavuga ururimi rumwe n'izindi groupe runaka. Bukaba butegurwa kandi bugategurwa igihe kirekire mu bice bigiye bitandukanye. Nk'uko mubizi, jenoside zimaze kwemerwa mpuzamahanga, international, ngira ngo ni eshatu. Jenoside yakorewe Abatutsi cya 994, jenoside y'Abanyarumeniya na jenoside yakorewe Abayahudi bikorwa n'Abanazi. Ngira ngo nizo jenoside zimaze kwemerwa, nubwo hari n'izindi zaba zitaremerwa ariko ntibivuze ko wenda yaba arizo gusa. Reka turebere hamwe itandukaniro rya jenoside yakorewe Abatutsi n'izindi jenoside zaba zarabayeho. Jenoside yakorewe Abatutsi yakozwe n'Abanyarwanda, ikorerwa Abanyarwanda, yateguwe n'abitwa Abanyarwanda, ihagarikwa n'Abanyarwanda, ndetse no mu kubaka igihugu, komora ibikomere bikorwa n'Abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo itandukanye n'izindi zose, itandukanye na jenoside yakorewe Abanyarumeniya bikozwe n'ubwami bwa Turukiya, itandukanye na jenoside yakorewe Abayahudi bikozwe n'Abanazi. Ngira ngo iratandukanye cyane, ariko hari impamvu nyinshi zagiye zibitera, harimo bariya abazungu baje bazana ivangura. Iki kiganiro kibageraho buri munsi. Iki kiganiro ni icyanjye, ni icyanyu. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye. Miss you, we miss you, we really miss you, we miss you, we miss you, we miss you, we really miss you.